yakayubi nijichuku Ikubye mitore orjimana satana rasha kumunyago Ahereye kuwa mugwanya chane Papiriza Papiriza mariri mbibusenge Jeze muri chajichuku kumukwe ya ratize Uwe masoku Sashimge Huko twabibonye nitwa Urespirie nifuje ko twaganira ku ijambo ry'Imana twabonye kuri kimwe mu icumi ariko ubwo hari amagambo tugiye kureba akomeye kandi buri muntu wese akwiye kwitaho ni ku magambo buri muntu wese agiye ageraho urujijo ariko nyamara Imana niyo yayadusobanurira hari amagambo bisha kwiye kwibazaho bakwiye no kumenya ni uburyo icyumweru abantu bazakiruhuka iyo turebye icyumweru uherekera kose twagiye twiga dimashe ko nitangazwa abantu b'Imana bazava mu matorero bagasohoka mu madini kandi kindi abantu b'Imana bakava mu miji bakajya mu byaro ahantu hatuje ariko mu byukuri hari icyumweru abantu batekereza hakaba n'ikindi cyumweru kibera mu bwiru kizamenywa n'abantu b'Imana ubundi abantu bose basenga siko ari ab'Imana ushobora kukwita umuntu w'Imana ariko nyamara utari umuntu w'Imana niyo mpamvu rero icyumweru kugira ngo tugisobanukirwe bisaba no kuba tuzi isabato icyumweru n'isabato ni ibintu bibiri bihanganye ariko kandi isabato n'icyumweru birahabanye nk'uko isi ihabanye n'ijuru ariko kandi iyo urebye ni ibintu bikorera mu bwiru ntabwo abantu bose baruhuka isabato ari bo bazajya mu ijuru kuko umujeho Imana yavuze ko Imana itazashyira ikimenyetso cyayo ku bantu baruhuka isabato ku rurimi gusa isabato kwiruka ku rurimi ni isabato twitegura tugateka ibiryo byinshi tugakoropa tugakora uko dushoboye kose izuba rikarenga nta muntu n'umwe ukiri mu kazi ariko nyamara akongera ukareba ugasanga imitima yacu itarigeze itegurwa ngo itegure sabato ari umwami Imana kuko Yesu yavuze ubwe ko ari we mwami w'isabato ni gute umuntu azashobora isabato adafite umwami w'isabato nuko twize mbere uburyo umuntu atanga kimwe mu icumi gishyitse inzu y'itekerezo ibyo kurya kandi nawe abatsinze urugamba gabwa kimwe mu icumi cya byose n'isabato nayo umuntu ayiruhuka ari uko yakoze umurimo Imana imwereka atari uko yakoze imirimo yibwira indirimbo 95 twabonye umurimbyi avuga ngo dukoze gatandatu tubwirizwa n'Imana ariko nyamara ugasanga mu by'umuntu akoze gatandatu yabwirijwe ninda cyangwa sinyunguze nimba umuntu akoze gatandatu ari umucuruzi agacuruza mu minsi itandatu kuwa karindwi akaza mu rusengero ubwo ibyo bintu akoze gatandatu abwirijwe n'Imana cyangwa ninyunguze ese abantu baruhuka isabato bose bazajya mu ijuru kuki se batazajya mu ijuru baruhuka isabato ese abantu baruhuka icyumweru bose bazarimbuka niyo mpamvu Yesu yavuze ko afite n'intama mu gasozi zizumva akavugiriza zikaza ziruka ariko kandi ushobora kuba wibwira kuri intama yo mu rugo nyamara nawe ubarwa nk'imwe y'izo mu gasozi kuko utigeze uruhuka isabato kandi uba mu isabato niyo mpamvu rero ubwo buryo isabato ikora abantu bazahishurirwa imikorere y'icyumweru n'abaruhutse isabato icyumweru ni ubwami bw'umwijima isabato ni ubwami bw'umucyo bisaba kugira ngo tumenye ibiri mu mwijima ko tuba turi mu mucyo ni gute umuntu ashobora kumenya amafaranga akora n'adakora atageze atunga amafaranga ni ikintu atapfa gusobanukirwa dimashe umuja w'Imana yabivuze hano mu gitabo cy'ibyaduka 436 ibyaduka byo mu isi y'imeruka 436 haranditswe ngo umuvumba amategeko y'icyumweru dimashe kuri ubu urakora mu buryo butagaragara abayobozi barahisha ikibazo nyakuri kandi benshi mu batwarwa n'uwo muvumba ntibazaho werekeza barakorera mu buhumyi nibabona ko niba leta ya
ya giprotesa niyemeye gutandukira amahame yatumye iba igihugu gifite ubwigenge kandi no kwishyira ukizana kandi ko niba yinjiye mu itegeko nshinga ryayo amahame agiye kwa igiye kwamamaza amahame yo kwamamaza ibinyoma n'ibishuko by'ubupapa ko bazongera kurundukira mu binyoma bya Roma nk'ibyo mu gihe cy'umwijima. Ikintu tutangire hano dutangiye tubona uburyo umuvumba amategeko y'icyumweru Dimash ukora mu buryo butagaragara kandi tukabona abayobozi cyangwa se muri politike no bari guhisha ikibazo nyakuri kandi tukareba no mu batwarwa no muvumba nk'abayoborwa batazaho aho byerekeza barakorera mu buhumyi. Ni gute ikintu umuntu akorera mu buhumyi yabasha kumenya icyo ari cyo nawe atazaho kimwerekeza? Aya magambo ni amagambo ari mu bwiru kandi ubu bwiru nibwo bugomba kumenywa n'ubwoko bw'Imana. Bibiliya cyangwa se n'umwuka w'ubuhanuzi ni ibintu abantu b'Imana bahawe babihawe n'umwuka wera. Niyo mpamvu rero ibintu by'ibwami ntabwo dushaka kubimenya turi rubanda, bisaba ko natwe tuba ab'ibwami tugashyurirwa iby'ibwami. Abatambyi b'ubwami abantu Imana yarose bazamenya imikorere y'ubutware bw'umwijima kuko bazaba abana n'umucyo, ariko abantu batigeze kumenya umucyo ntabwo bazigera bahishurirwa ibiri kubera mu mwijima. Niyo mpamvu tubonye ko umuvumba amategeko y'icyumweru Dimash kuri ubu urakora mu buryo butagaragara. Ibi umuja w'Imana yabivuze kuri 11 z'ukwa 12 1888 nibwo muri Amerika uwo muvumba amategeko y'icyumweru Dimash wari uriho. Ariko muri iki gihugu turimo wasanga umuvumba amategeko y'icyumweru Dimash uriho ariko uri gukora mu buryo butagaragara. Mu gihe cyashize usibye no muri ibihe turimo hari igihe cyabaye ijambo ry'Imana rikigwa abantu bagasenga bakagira umudendezo, ariko uko bwagiye bucya bukira uwo mudendezo wagiye ubura ariko bishingiye ku itorero ry'ukuri ari ryo rishako. Iryo torero ry'ukuri nk'uko ijambo ry'Imana ribyerekana ni abantu bari bari ku rufatiro rw'amategeko y'Imana kandi bakagira guhamya kwa Yesu ari umwuka w'ubuhanuzi. Abo bantu ni abadivantise munsi wa karindwi, ariko uko bukeye bukira icyumweru nk'amategeko yacyo yagiye yiganza muri bo agenda abuze umudendezo bigeza n'ubwo nabo bakiramya batabizi. Hano rero tubonye ko uyu muvumba ukora mu buryo butagaragara kandi n'abantu bagahisha ikibazo nyakuri ngo kandi benshi nabo umuvumba utwara ntabwo bazi aho werekeza bakorera mu buhumyi ngo kandi ngo ntibabona niba leta y'igiprotestani yemeye gutandukira amahame yatumye iba igihugu gifite ubwigenge no kwishyira ukizana kandi nimba mu itegeko nshinga ryayo yinjiwemo n'amahame y'ibishuko n'ibinyoma by'ubupapa abantu bazongera kubirundukiramo mu bihe by'umwijima. Mu bihe by'umwijima abantu benshi barapfuye, ariko urupfu bagiye bapfa ni urupfu rutumvikana. Ugasanga umujyi uratwitswe babeshye ko ari abantu b'Imana barapfuye, ariko na n'ubu ako kaga kagiye kugaruka kandi ako kaga kararimbanyije. Ariko uburyo kaje bigaragara ko noneho inyamaswa atari izarenganya ahubwo agiye kurenga igishushanyo cy'inyamaswa. Niyo mpamvu uyu muvumba amategeko y'icyumweru Dimash ubu noneho utangiye gukora mu buryo bugaragara. Ariko mu buryo bugaragara biri gukora bigaragaza ibintu by'amarenga biriho. Hano ibyaduka 43 baranditse ngo hari benshi bumva baguwe neza bisinziriye nk'uko byahoze baravuga bati niba ubuhanuzi bwaravuze iby'itangazo ry'itegeko ry'agatwe ko kuruka ku cyumweru nta kabuza iryo tegeko rizashyirwaho maze bagera kuri uwo mwanzuro bakiyicarira bategereje mu mutuzo icyo cyaduka ngo hari benshi bumva baguwe neza bisinziriye nk'uko byahoze baravuga bati niba ubuhanuzi bwaravuze iby'itangazwa itegeko ryo ryagahato kuruka ku cyumweru nta kabuza iryo tegeko rizashyirwaho ngo maze bagera kuri uwo mwanzuro bakiyicarira. Abo ni abantu bicaye ngo Dimash nitangazwa ngo abantu bazava mu nsengero ngo abantu b'Imana ngo bazatangira kurenganywa bakagira ngo ni Dimash izatangazwa nk'uko umuntu wese yabyumva.
dimashe izamenywa n'abanyabwenge. Niyo mpamvu Daniel rere ku by'iki gihe yaravuze ngo abanyabwenge nibo bazabimenya. Nta kuntu umudive wataye aho ari mu kabari ngo dimashe izatangazwa. Umudive kazi wataye aho ari yirira ubugoro byananiye ngo dimashe nitangazwa. Ese ibyo byara koko ari byo kumenywa n'abanyabwenge ko numva n'abaswa babizi? Abanyabwenge nibo bazabimenya. Abantu ngo bumva baguwe neza bisinzire nkuko byahoze baravuga bati nimba uwanuzi bwaravuze iby'itangaza by'itego ryagatukuruka ku cyumweru nta kabuza iryo tegeko rizashyirwaho ngo maze bagira ku uwo mwanzuro bakiyicarira bategereje mu mutuzo icyo cyaduka bakihumuriza bavuga ngo Imana izarinda ubwoko bwayo ngo mu gihe cy'akarengane ngo ariko Imana ntizadukiza niba nta mwete tugize wo gusohoza inshingano yaduhaye. Imana ntizadukiza nimba nta mwete tugize wo gusohoza inshingano yaduhaye. Imana yahaye inshingano nyinshi abantu bagomba gusohoza. Iyo turebye mu gitabo cy'itangiriro dusanga igihe Yakobo yaragiye gutwara umugisha wa mukuru we Esawu hari ikintu cyabaye. Esawu yagiye guhiga umuhigo ariko nyina Rebeka abwira Yakobo ati mwana wanjye nzi ko umugisha ugiye gutangwa kandi ugahabwa mukuru wawe Esawu kuko niwe nyirawo ariko yagiye guhiga fata mu mukumbi woroye ufatemo umwana w'intama ubage ushyire so arye aguheshe umugisha. Nuko umuhungu abigenza atyo amaze kubikora ngo yaragiye kubera Esawu yari afite ibikomo byinshi ku kaboko nuko nyina aramubwira ati fata ibi bikomo bishyireho kuko se ntakibona nagukora ku maboko niho nicyo kimenyetso yumva ko ari umuhungu we koko arahita yumva ari mukuru wawe maze ahita guha umugisha. Umuhungu amaze kubikora ibiryo bihiye aragenda abyutsa se ati data byuka umpe umugisha. Nuko se aramubwira ngo mwana wanjye kumuhiga ubonye vuba. Nuko aramubwira ngo Uwiteka yampaye yangiriye ishya niyo mpamvu nkubonye. Ariko ikintu ushaka kuvuga kuri ibyo hari amagambo yamubwiye yaravuze ngo ibikonje nesawu ariko imvugo ni Yakobo. Ibyo bintu ni ibintu bicanga canze. Na n'ubu iyo turebye turi mu gihe cyo kurwanya iki cyorezo cya COVID ariko nyamara nubwo cyitwa COVID ibikonjo nk'uko nabyo ibikonjo yari Esawu ariko imvugo ari Yakobo. Na n'ubu koko ikote ni COVID ariko ni dimashe. Dimashe rero ntabwo ari kuza imeze nkuko tuyitekereza ahubwo korona y'ubwayo nicyo cyumweru kuko amategeko ifite abangamiye itorero ry'ukuri kandi abangamiye ubwoko bw'Imana. Ariko kandi ni ngombwa ko akurikizwa bitewe n'uko itorero rigeze mu kaga. Rero umuvumba w'amategeko y'icyumweru uri gukora mu buryo butagaragara kandi mu buryo bukomeye cyane. Ariko kandi mu rwego rwo kwirinda ino ndwara abantu benshi bazabigenderamo cyane ku buryo bwose bushoboka kubera n'icyumweru bahanganye nacyo ariko byitwa COVID. Mu byaduka byo mu minsi y'imperuka 446 umuja w'Imana yanditse ngo ndizera rwose ko impanda y'Imana izavuga mu ijwi rikwiriye ku birebana n'umuvumba w'amategeko y'icyumweru. Ndatekereza ko inyandiko zacu zakagombye kwibanda ku ngingo zivuga ibyo guhoraho kw'amategeko y'Imana. Ubu tugomba gukora ibyo dushoboye byose ngo tuburizemo itegeko ry'icyumweru. Ni ibintu umuja w'Imana atarabashije kumenya mu cyamagana 844 ariko abona ko natwe abantu b'iki gihe dukwiriye kubimenya. Niko kuvuga ngo ndizera rwose ko impanda y'Imana izavuzwa mu ijwi rikwiriye ku birebana n'umuvumba w'amategeko y'icyumweru. Ngo ndatekereza ko inyandiko zacu zakagombye kukuvuga kukwibandaho ku ngingo kwibanda ho guhora ku mategeko y'Imana. Ngo ariko ubu tugomba gukora ibyo dushoboye byose ngo tubirize itegeko ry'icyumweru. Nimba icyumweru ari umunsi nk'uko abantu benshi babitekereza, ni iki wakora ibyo ushoboye byose ukaburizamo umunsi ngo utagera? Tugomba gukora ibyo dushoboye byose ngo tubirize itegeko ry'icyumweru.
ariko kandi avuga ko ngo ari inzera rwose ko impanda y'Imana izavuzwa mu ijwi rikwiriye kuri twebwe abiki gihe kubirebana n'umuvumba amategeko y'icyumweru dimashe ku bintu yarebye ntabimenye abona ko natwe ibyo bintu tugomba kubimenya ariko kandi abanyabwenge ni bazabimenya ntabwo ari abantu benshi none ubu muntu ni ikintu nabaswa nabo bashaka kumenya nimba vuze ngo ndatekereza ku inyandiko zacu zakagombye kukwibanda kugoro kw'amategeko y'Imana ariko ubu tugomba gukora ibyo dushoboye byose ngo tuburizemo itegeko ry'icyumweru icyumweru na amategeko y'agahata agomba guhatira abantu mutima nama ibyo utemera niyo mpamvu icyumweru nzi ikintu kizarenganya abadivantiste gusa umuntu w'Imana wese azarengana kandi agomba kurengana azira dimashe nk'amategeko y'agahata ariko kandi twebwe dutegereje nk'umunsi icyumweru kibaye ari umunsi cyarenganya nde uwo munsi ngiye fite kwirirwa mu nzu niyicariye numva ngo umunsi wabaye nkirirwa mu nzu nikingiranye maze nahengera warangiye ngasohoka namara gusohoka nkakora akazi kanjye nahengera muri ya minsi itandatu nkahera ku wa mbere nkora ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu ku wa gatandatu nahengera cya cyumweru cyongeye kugaruka nkongera nkajya mu nzu ubundi cyarangira nkasubirayo mbese ibyo bintu umuntu yarengana gute azira icyumweru ese abantu b'Imana bazajya mu bihanamanga ku cyumweru gusa mu yindi mibyizi bagaruke mu ngo zabo nimba ari byo umuntu yakwibaza ariko nk'igihamye twahereyeho ngo umuvumba amategeko y'icyumweru dimashe urakora mu buryo butagaragara ngo kandi abazi barishe ikibazo nyakuri benshi no mubo uwo muvumba utwara ntibazaho werekeza barakorera mu buhumyi dimashe ihishutse neza muri iyi minsi yitwa covid kandi covid ihishutse nk'ikimenyetso cyo kurangira kw'imbabazi muri rimwe mu bintu umuje w'Imana yagiye yerekwa bizaho mu kurangira kw'imbabazi hari amagambo aboneka mu byaduka byo mu isi y'imperuka igihamya cya 843 baranditse mu magambo bavugaga yanditse avuga twese twareberaho umutwe w'amagambo uravuga ngo igihe cy'imbabazi kizarangira no gushyirwaho ikimenyetso twibukiranya ko iyi covid ije gukoma mu nkokora umurimo w'Imana si ukukoma mu nkokora ahubwo nibwo umurimo w'Imana ugiye kuvugwa ariko nk'ukuri gufite ingaruka hano baranditse ngo igihe cy'imbabazi kizarangira no gushyirwaho ikimenyetso ngo 843 ngo mbere ho gato kwinjira mu bihe by'amakuru twese twari twamaze kwakira ikimenyetso cy'Imana ihoraho nuko mbona abamarayika bane barekura imiyaga ine kandi mbona inzara indwara inkota ishyanga ritera irindi shyanga kandi isi yose riri mu gihirahiro ni amagambo akomeye cyane ngo mbere ho gato kwinjira mu bihe by'amakuru twese twari twamaze kwakira ikimenyetso cy'Imana ihoraho nuko mbona abamarayika bane barekura imiyaga ine kandi mbona inzara indwara n'inkota ishyanga ritera irindi shyanga isi yose yari iri mu gihirahiro none ubu 2020 abantu bose bari mu gihirahiro haba abacuruzi bari mu gihirahiro cy'ukuntu iyi ndwara yarangira abahinzi bari mu gihirahiro abanyeshuri bari mu gihirahiro abaganga bari mu gihirahiro nk'abantu bahanganye nayo abanyepolitiki bari mu gihirahiro buri muntu wese ari mu gihirahiro ari kwibaza ngo ariko ubundi ibi bintu bizarangira ryari abantu bongere gukora dimashe rero niho yinjiriye kandi ariko ije yahinduye isura nk'uko twamaze kubona umusaza afashe Yakobo yumva ibikonjo ni Esau ariko imvugo ni Yakobo na n'ubu umwenda ni covid ariko amategeko ni icyumweru kuko iyo urebye amategeko gifite nko ku bantu basenga bafite akaga gakomeye cyane ariko akaga gakomeye cyane kari ku muntu w'Imana iyo urebye nk'amategeko akarishye isengero zigomba kubahiriza ni amategeko aranga irangira ry'imbabazi ni gute umuntu azajya gusenga atajyanye umwana icyo nacyo ni igihirahiro gikomeye ni gute umuntu azajya gusenga umusaza atagiye mu rusengero icyo ni igihirahiro gikomeye kandi iyo urebye usanga ibi bintu bifite imbaraga kandi iyi ndwara ni indwara tuzibanira nayo tugakaza ingamba zo kuyirinda
ubwo ro muri ibyo byo kwirinda indwara na amategeko y'igihugu agomba gukurikizwa ariko agahatira umutima na mu bwoko bw'Imana bikarangira harimo n'urupfu nk'abantu batayakurikije wakongera ukareba ugasanga nimba abantu bazicara korari yicaye hasize minera bapfutse umunwa nta kuririmba ikindi baragenda igice cya mbere bakinjira cya kabiri barakoropa nk'umudivantisite yenda kumusiramu we ibyo nta kibazo gukoropa nta kibazo undi wese ariko nk'umudivantisite ya gukora ibyo bintu azabayisha isabato cyo ni ikintu gikomeye cyane ariko nyamara ibyo bintu nabwo abantu bari kubibona kandi wanyarukira nko mu isoko nta guhera mu gitoro kugeza nimugoroba nta muntu ukoropa abana barimo abasaza barimo nta muntu sigamo metero yenda ni inasigara ibyo bintu birandirengagizwa ariko ikibazo hibasi urusengero nyamara abantu bari kubona wabaza nk'umuntu tese pasiteri ibi bintu byahozeho ko wabwiye abizera ngo ni mwibuke kweza umunsi w'isabato ukongeye ukababwira ngo mukorope mwirinde covid ese ibwo ibyo bintu ntabwo byaba ari indimi ebyiri niyo mpamvu rero uyu muvumba w'amategeko y'icyumweru dimashi abantu ntabwo ari kumenya aho werekeza nyamara kandi ibyo nimba umudive azinjiramo igice cya mbere nyuma bagakoropa akajyamo ba kabiri ese ibyo bitaniye he no kuba abantu bari gusoma misa nka misa igice misa ya mbere n'iya kabiri nimba urusengero ruzabaho nta mubatizo urimo urusengero ruzaba rumaze iki nimba urusengero ruzabamo nta musaza urimo wagira inama abantu nimba urwo rusengero ruzabamo nta mwana warwinjiramo nta basaza batugira inama nta n'urubyiruko ruzadusimbura twatoza hagataho abo bantu basigaye bazimarira iki ibyo ni amategeko y'icyumweru ibyo bintu byakomeje kuza kera kose ariko none ubu bigeze ku ndundu iyo wongeye ukareba iri tegeko rivuga ngo umwana uri guhera ku myaka 12 gusubiza hasi umwana ntabwo azinjira mu rusengero nanone ku musaza imyaka 60 gusubiza hejuru uwo nawe arabujijwe kandi wareba ugasanga Kristo ajya gutangira umurimo yatangiye kwigisha afite imyaka 12 kandi wakongera ukareba ugasanga umukiza avuga ngo mureke abana bato basange ariko aya mategeko y'icyumweru ya gato ntabwo abana bato bashakwa ninde mubyeyi uzajya gusenga asize umwana kumva aranezerewe ninde muntu uzajya gusenga asize nyirakuru cyangwa mama we akumva aranezerewe ni ikibazo gikomeye cyane kubera ko iri ni igihe kirangira ry'imbabazi kandi si yose iri mu gihirahiro nuko wakongera ukareba mu bantu babonye ko Mesiya bakiriye Mesiya bakamumenya ni umusaza n'umukecuru uwo musaza ni Simeyoni na Hana batereye Mesiya baramumenya mu gihe abandi bose nta n'umwe mumenye Yerusalemu none uwo musaza nawe ntashakwa n'uyu mwana uzadusimbura ari wese watangira umurimo ntashakwa ubu hagati abantu basigaye ari bantu ki ariko ibyo byose ni akarengane gakomeye aka karengane rero buri muntu wese w'Imana azarengana hano mu byaduka byo mu isi y'imperuka 723 baranditse ngo ibyaha bya Babuloni bizashyirwa ku mugaragaro ingaruka ziteye ubwo bazikomotse ku gato ka leta ko guhatira abantu amategeko y'icyumweru gutesha umutwe n'inyigisho z'imyuka iyobya amajyambere yuzuye uburyarya yishyire kandi yihute y'ubupapa ibyo byose bizahishurwa rubanda ruzakabakabwa n'iyo miburo itangaje ibihumbi n'ibihumbi bazumva amagambo asa neza batarigeze bumva mu gihe iyi covid nubwo ari covid ariko ni icyumweru ariko icyumweru ni itegeko ry'uko abantu bose bakubariza imico n'imigenzo by'ubupapa niyo mpamvu rero mu kugira ngo satani yiyoberanye abantu batamumenya itangajwe ari covid ariko mu mategeko y'icyumweru kuko ingamba gifite ni ukwica isabato gusa kandi bose muri iyi minsi tugiye kwinjira mu gice abantu bose none bagiye kukiruhuka ariko buri muntu wese akakiruhukira iwabo umupeni akabaho akora imigenzo n'imihango by'ubupapa akaba umupeni w'umugaturika umudivantise akaba akora imigenzo n'imihango by'ubupapa akaba umudivi w'umugaturika
buri muntu wese ariko mu gihe twebwe dutegereje ngo Roma izatwara abantu bose batware iyabije byari kuzaba habahubakwa za kiliziya nyinshi kuko nimba abapeni bazahinduka abagaturika bakaruka icyumweru bo barasanzwe banakiruhuka abagaturika nabo tukabasangayo twakabaye abadivatise twese turi kumanuka tugira Roma ariko I Roma bazadusanga aho turi twisange turi abadivatiste babagaturika niyo mpamvu muri iki gihe ibi bintu biri kuba ibyaha bya Babuloni biri gushyirwa ku mugaragaro kandi Babuloni zombi Imana iravuga ngo bwoko bwanjye nimusohoke nkuko tubona mu byashoye 18 umurongo wa mbere Yohana yaranditse ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika w'undamanuka ava mu ijuru afite ubwiza afite ubutware bukomeye isi murikirwa n'ubwiza bwe arangurura ijwi rirenga agira ati iraguyiraga Babuloni ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi n'ibisiga byangwa Yohana ngo hanyuma yumvira indijwi ngo bwoko bwanjye nimusohokemo aha ngaha nubwo Imana ari urukundo birangira guhamagara ubwoko ubwoko ni ikintu gikomeye cyane n'abantu bafitanye isano n'Imana kandi ubwoko n'abafitanye isano y'amaraso nk'ubwoko bw'Imana abusohoyemo kuko Babuloni yaguye ariko kandi mu bizaranga ko Babuloni zaba yaguye ni ibihe mu byaduka 17:18 baranditse ngo kugwa kwa Babuloni ntikurarangira igihe cyose bizaba bitarasohora kandi umwe hagati y'itorero n'isi butaragerwaho mu Kristo bwose ari nabwo kugwa kwa Babuloni kuzaba kuzuye ariko iryo hinduka rizagenda riba buhoro buhoro kandi gusohora ku byahishuye 18 murongo wa 4 biracyari mu gihe kizaza ngo kugwa kwa Babuloni ntikurarangira igihe cyose ibi bizaba bitarasohora igihe ubumwe hagati y'itorero n'isi buzaba butaragerwaho mu Bukristo bwose ngo ari nabwo kuko kwa Babuloni kuzaba kuzuye igihe ubumwe hagati y'itorero n'isi bizagerwaho wareba ubu ngubu noneho bisa nkaho birangiye ariko hepfo baranditse ngo mbese ni ryari byaha bya Babuloni bizazamuka bikagera mu ijuru mu byashoye 18 murongo wa 2 kugeza wa 5 ngo ni igihe amategeko y'Imana azaba yahinduwe ubusa n'abantu ibi bihamya bibiri maze gusoma 18:17 ni ibintu byerekana ko kwihangana kw'Imana kurangiye nk'uko umuje w'Imana yabibonye kandi kugwa kwa Babuloni kuruzuye kandi si Babuloni ikome nka kiliziya gatulika ahubwo noneho nk'uko mubyesha avuga ngo ni nyina w'abamaraya nuko n'andi madini yose ageze ikirenge mu cyayo kuko na mbere wari gufata umuntu iyo twafataga nk'umwizera tukamujyana mu itorero tukamuvana mu gatulika tukamuzana mu adventiste icyo gihe twamwigishaga isabato tukamwigisha ukuntu yakwiyunga n'Imana tukamwigisha kwirinda amashyirahamwe tukamwigisha temperance bigatuma uwo muntu koko amenya ukuri akiyunga n'Imana kamenya kwitungira amagara mazima kandi ntiyibohesha imyenda icyo gihe yabaga avuye muri Babuloni koko aje mu itorero ry'ukuri ariko ubu tuvugana turamutse tumukuruye yasanga bimwe twigishaga kera ari twebwe tubura amashyira hamwe ari twebwe tutazi kwirinda ari twebwe tudakurikiza imiburo y'Imana ari twebwe natwe tumeze nkabo kandi kindaje yasiga iwabo bari gukoropa basiga metera agasanga natwe turi kubikora yasiga iwabo nta musaza winjiramo agasanga natwe nta urimo mbega ntaho yabavuye ntaho yabagiye nimba rero aya magambo mvuze ngo kugwa kwa Babuloni ntikurarangira igihe cyose bizaba bitarasohora ubumwe hagati y'itorero n'isi butaragerwaho mu Kristo bwuzuye mu Bukristo bwose ari nabwo kugwa kwa Babuloni kuzaba kuzuye nimba noneho wakongera ukareba ugasanga amategeko yo kwirinda COVID ari gutangwa na leta kandi idini rigomba kuyagenderamo noneho rero ubwo bimaze kugaragara ko ari ubumwe hagati y'itorero n'isi kuko amategeko aturutse hariya natwe tugomba kuyagenderamo ngubwo icyo gihe kugwa kwa Babuloni kuzaba kuzuye niyo mpamvu rero marayika nawe ari kuvuga ngo bwoko bwanjye nimusohokemo ntabwo ahamagaye abantu bose ahubwo arimo arahamagara ubwoko rero umuntu witwa ubwoko ni umuntu wumva ibyo bintu bimureba kandi kindi akihutira kubishyira mu bikorwa ubwo rero ikintu turi burebeho nyuma tuzakurikizaho
tuzaza tureba ese ubwo bwoko ugomba gusohoka ni bande kandi barasohoka bajya he kandi bagomba kwirinda iki niki kibasohoye nimba rero ubarwa muri ubwo bwoko ikirabikubwira urumva ibi bintu bikureba kandi wihutire gusohoka ubwo rero buri muntu wese ndamusabira ngo ibyo musabira nuko yakwibaza kandi mu mutima akicara gatekereza umutima we ese mba mu bwoko cyangwa se nageramo gute ubwo yamara kumva atari mu bwoko agasaba imana ikamuhigare ryo kwihuta rikamushyikiriza ubwoko kuko agiye namagura atahagera kubera ijoro rijigije hatakibona ubwo rero buri muntu wese asenge kandi asabire mu mutima we nimba muri iki gihe yabarwa yakumva yemeye n'ijuru ko ari mubara mu bwoko bw'Imana maze agasohoka kandi icyo gihe riramwereka naho asohokera nibyo mbasabira najye nisabira mu izina rya Yesu amen abiriza bari tusenge yeze muri cya gicuku gumukwe yaratize tube masoko kuyuburi boni torero ry'Imana Mani biri na kumiri Mboni jisho jayo Uyumurimo wataza babesha takamara Imana ya tati mano zitandu kanyemi chorelo jayo Kanini yoyo njini agarariye uyumurimo